Insanganyamatsiko y'uyu munsi ivuga iti ese birakwiye ko muri iki gihe cya COVID-19 abantu bakomeza guhozwa ku nkeke bishyuzwa amafaranga y'ubukode cyangwa hagomba kubaho kwihanganirana. Muraza kuduha ibitekerezo rero abaza kuduhamagara nimero ngiyo kuri screen zanyu iriho hirwa na 03 ndetse n'abaza kuduha ubutumwa bugufi mukatubwira uko mubyumva, kuko ikintu nakubwira ngewe Ratifa ntabwo turi buvuge ngo 100% abantu bose bakodesha amazu muri iki gihe ntabwo bagomba kwishyura. Kubera ko hari abantu bakomeje gukora, yego, kugeza kuri ubu hari abantu bakomeje gukora, nanjye nawe twe turakora, hari abantu bacuruza ibyo kurya, yego, akazi kabo karakomeje, hari abaganga, yego, akazi kabo karakomeje, farumasi akazi kabo karakomeje, hari n'izindi zimwe muri serivisi ubona ko zikirimo zigikora. Ariko ugasanga none hari abantu bari kwitwaza iki cyorezo kandi bakora ibishyure bwa bukode. Okay. Mbere gato yuko nkomeza kuri iyo topic, ndagira mbere ko mu kanya ya 2:15 turi kumwe na Rubereye, aho aza kuba ari kumwe n'umwe uturutse muri RIB batuganiriza kuri kubijyanye n'iki cyorezo cya COVID-19 ndetse n'ingamba bafashe, ariko cyane cyane bareba ku bantu bakoresha ibintu bitujuje ubuziranenge. Ngira ngo murabizi ari mu bigiye bitandukanye byinshi baraza kuza kubituganiraho mu kanya. Ariko kuri iyo nsanganyamatsiko nk'uko warubivuze, hari abantu koko bagikora bakiri mu kazi, hari batwebwe, hari amwe bw'abaganga, hari abantu benshi bagenda batanga serivisi zigiye zitandukanye muri iyi minsi ya COVID, hariho lockdown mu gihugu hose. Ariko nk'uko wabivuze koko abantu bari kwitwaza COVID-19 bakaba bagera gute bakaba bareka kwishyura rent cyangwa se ubukode bw'inzu. Ikibazo rero gikomeje kugaragara, naho ba nyir'inzu bavuga bati twebwe dutunzwe n'ayo mafaranga muduha. Umuntu agize gucya aravuga ati mu masaziro yanjye, pansiyo yanjye, reka nyishyiremo akazu 3-4-5 kutuzaya tuma, niyo yaba ari 10,000 ku kwezi ni 50,000, abonamo ayo mavuta akabasha kubona n'ibyo kurya, akabasha kubona ibyo gutunga umuryango. Noneho wa muntu wamuhaga igihe 10 cyangwa 20 akazi ke kahagaze, wa muntu nyir'inzu nta handi hantu akura, ni umupfakazi cyangwa se wenda n'umuntu nawe utishoboye, mbese investment ye yose yishyize muri ya mazu, akavuga ati noneho ngiyewe ndabaho gute ko n'uwari wakampaye ya mafaranga aragira gute arayakura hehe? Icyo ni kimwe. Ikindi ukavuga uti aramukura mu nzu kugira ngo abone uwundi muntu wo kujya mu nzu, ariko wenda n'uwo yakazanye nta bushobozi agize gute, nta bushobozi afite. Ngira ngo iyi nkuru murayibuka, avuze ati ndagusohoramo inzu ninjye wayubatse urya neza, ariko nanone ukavuga uti n'umusohora urashyira mu nde ko n'ubundi nta wundi muntu wo kuza kujya muri ya nzu. Icyo navuga ku bijyanye no kuba abantu bari gusohorwa mu mazu cyangwa se tuvuge ko ntabwo wenda henshi bari kubasohora mu mazu, ahubwo bari kubabwira ati ko mutatwishyura bimeze bite, kuko twabonye ko hari bamwe mu baturage bakopiwe umuriro w'amashanyarazi, hari abo bakopira amazi, hari nabo yaravugaga ati n'urugi naruca. Nuko bano batakinguye, iyo bakingura aba yarabasohoyemo n'ibintu byabo byose. Ariko none urareba ukavuga uti umuntu uvuga ngo n'urugi yaruca, urugi n'urwawe, inzu ni iyawe, niyo nuruca uzabona ubundi wiyangirije, uzafata umwanya, uzafata amafaranga ujye gufata rwa rugi wongere urutereho. Kuvuga ngo rero ibijyanye no kuba abantu bari guhozwa ku nkeke n'abo bakodesha amazu yabo muri iki gihe, navuga ko njyewe mu ari ukuba abantu bari kwirengagiza ibintu biri situasiyo turimo nk'abanyarwanda cyangwa se nk'isi muri rusange. Okay, utunzwe n'ayo mafaranga y'ubukode birumvikana cyane, ariko nanone wa muntu wakodeshaga ya nzu yawe nawe ntari kubasha kujya hahandi akura ya mafaranga. Wa muntu wakodeshaga inzu yawe nawe ubagowe n'imibereho, abana be nabo ntibirwasha kubona icyo bajya kubera ko ntabwo ari kubasha gukora. Yego, niba ari bwa bufasha leta iri gutanga bufate, nawe bufate mubashe kubukoresha. None se riri nanone ikindi kintu turi bugarukeho, niba wa muntu uzi neza ko ajya ku kazi muri booting, avuga ikibazo afite, avuge niba ari kujya ku kazi ariko adahembwa, kuko hari igihe ushobora no kujya ku kazi ariko wenda bose abona akaba ari muri bose cyangwa se akaba nta kintu ari kwinjiza, aka
akubwira ati rero burya wihangaye ariko none habaho ibiganiro hagati y'abo bantu hagati ya nyirinzu ndetse n'umupangayi kugira ngo habashe kumenyekana neza ese uyu muntu kuba atari kunyishyura ni guterwa n'iki niba yarasanzwe akwishyura neza ariko uko ari abantu ari kwitwaza n'ubusanzwe kuba badasanzwe bishyura ari umusaje nakiriye ejo yaravuze ati uyu muntu nyirinzu umuntu nyine umuntu ukodesha inzu yanjye maze no vyo ngicya tubwira ntenze nkubwira bitiye nalo wi aramutse neza aramutse neza uri ndu herereye he herereye ugaragara hello herereye ugaragara uri ndu Okay. Uri nago tushije kumvikana. Ariko mwa message? Message y'umuntu yanyandikiye ni muri weekend yarambwiye ati ikibazo twe dufite banyiramazu abadukodeshereza amazu ati nkuba amazu amezi atanu atishyura. Mu kwa mbere, mu kwa kabiri, mu kwa gatatu hagati nibwo wendi yo lockdown yatangiye. Ariko ayo mezi yose n'ukwa 12 kurimo n'ukwa 11 kurimo iyo COVID yamusanze aho ngaho. Yaje mbere y'abantu ubusanzwe usanga nubundi babyitwaza Allo BTN Hello Okay yagi Ara abantu busanzwe usanga bajya kwishyura amazu umva ubuyobozi uko bubanje kongera ugasanga umuntu amaze amezi atanu atishyura bwa atishyura kandi COVID yaraje Allo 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 Jakure yawe ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana neza umuntu ahamagara arigira hirya ya televiziyo cyangwa se agabanye volume kugira ngo tubashe kumvikana yego ndeka turi kuvuga ko hari abantu busanzwe n'ubundi kwishyura ubukode usanga ari ikibazo gikomeye yes ugasanga ya mezi abaye atanu twavuze ko n'umukwezi kwa gatatu burya wikishyura amafaranga yose ako ubwo warishyura amafaranga makeya kugira ngo nawe abashe kuba yabasha kubona imubeshya dore ko mu bijyanye n'inkunga hari aho inkunga yagiye igera bitinze ugasanga iyo itari yagera wenda kugeza kuri bitarajya bashya tubona abantu bavuga ati twari kwiyo inkunga itaratugeraho yego ariko ugasanga kuri ubu ngubu wa wundi akodeshereza nawe amufitiye amafaranga menshi Allo BTN Allo wi Allo wi mwiriwe neza Ego. Ego. Yego. Sanswe nta kazi yagiraga agira ngo covid yabaye covid ikindi ki nakina nagitekereje ibijyanye no kumuntu atarafite akazi ubusanzwe ratifa reka tuvuge ko nta kazi burufite cyangwa se wenda wari nk'abanyeshuri hari abanyeshuri baba baraje kwiga inaha Kigali yego bakaba bari gucumbika inaha ari igihe utabufite akazi ariko ufashwa na wa muntu ufite akazi kahagaze nanone yego ufite umusponsor okay BTN hello Hello. Hello. Oui. Aramse neza. Aramse neza. Ninde uherereye he? Ninde uherereye he? Yego. Yego, igitekerezo cyawe nasa? Igitekerezo cyanjye nabonaga muri kuvuga ku by'amakodesha amazu. Sasa, abana bavuga ati
abakwiye kuvuganirwa abantu bakoze amakampani bakayakorera ariko akaba atashaka kubeshya nawe yitwaje bya COVID. Rero bakabahemba hanyuma abafite ubushobozi bakishyura amazu. Hanyuma bamara kwishyura amazu rero abadafite bo bakihangana ko nibirangira bazishyura. Urakoze cyane Innocent. Urakoze ubwumvikane. Arakoze rero nose ndi mwe yavuga ati habaho kuvugana na nyiri inzu kamubwira situation yo kunimeze ariko nundi utufite nubundi ya myitwarire gukwepa nyiri inzu nabwo birangira nubundi ugize gute ukomeje kumukwepa ikindi uyu yahamagaye yavuga ngira bamubanjirira yavuze ati iyo ugiye kwaka imfashanyo muri babandi nubundi bagomba gufasha kugira bati bose aza kwaka imfashanyo gute ariko ntibamenye yuko rutunzwe na ya mazu twatanga umwanzuro wacu mukanya muramenye ko rutunzwe na ya mazu. Allo BTN. Allo. Oui. Naramutse neza. Uri nde uherereye he? Na ba nyiramazu. Babyumva pe n'ubundi kubitegeze kubareba ariko hari abantu tuvuga nk'umutangayi wari usanzwe ufite akuru nk'amezi atatu wenda kubuhungiye h'amezi abiri sibyo noneho ni ukuvuga ngo ikibazo dufite kuko turashaka kubaza leta idufashe kuri icyo kibazo tuzageza ryari twihangane babantu ni ukuri turabibona pe nta kibazo ko turicara ariko tuzihangana tuzabigenza ariko natwe yamajeti hari abatunze mudufashe rwose pe mudufashe hagati yacu n'abapangayi ibintu bisobanuke cyangwa niba nimwe nyandiko dukorana tuyikorane ushobora kuba ntababwira aho ndi ndi muri Gasabo. Urinde urinde amazina yawe ndi Françoise ukabutera Françoise ariko urumva ko n'ibintu bigoye kubyakira birazumye uri umuntu wari utegerejeho ihaho uko turabibona ariko nabo hari abantu bazamo n'akantu k'akagoboko agashaka mama akagufatirana n'icyo urakoze cyane Françoise. Urakoze cyane Françoise tumushimire. Abwira ati turabibona turi kumwe nawe ariko hari ukuri ashaka nyine kuguhuma amaso. Ok reka rero nyine mu butumwa tugende. Ati nitwa Alphonse igitekerezo natanga ufite ubwishyu yakwishyura atabufite akihanganirwa nawe ukumva ko iryo deni kameme nawe handi turi kurahabona hari ufite nk'uko aruvuze ngo kwa gatatu ashaka kwishyura igice kuko rundi yaramaze kuba mu igice ibindi bibazo bikaza nyuma hakabamo koroherana. Uyu nitwa Albert numva habaho inzego z'ubuyobozi zikabigiramo uruhare mu kumvikanisha impande zombi mu rwego rwo kwirinda amakimbirane. Okay, uyu nitwa mfite umukiza Elise hano mu karere ka Rutsiro abantu bishyuza ikode abakodesheje bari kwihangana tukabanza tukamenya aho COVID iherera. Kubera ko ntabwo tuzahana ibintu bigana. Ati mwaramutse niyeme bugaragara ati arashaka indirimbo. Anyway tuza kubwira ati rezo gushakire ka on fire ndumva ariko arashaka. Ati mwaramutse neza ba nyiramazu n'ibihangane ukwezi kumwe bazakubaremo ideni tuzakwishyura. Uyu ni fisi aherereye muri serivisi amakuru y'iminsi baravuga ko ukwezi kumwe tuzakubaremo ideni ni ukuvuga ngo we arabara wenda kumwe kwa kane numva ko COVID mu kwa gatanu izabigize gute izabivuyemo ariko ntagazi nawe ntagazi ahantu izaherera fisi ufite kwisanga ufite mu nk'amezi nk'atatu cyangwa ane anafitiye niwe neza makoro ni meza. Ninde uherereye he? Alo? Alo? Okay, uyu rero ntawe uhari. Uyu rero ntawe uhari, nawe twagana umusozo. Ari ubutumwa bw'umuntu ariko na ushobora kuba njyanye, Imana ikazabimpanira. Okay. Ati mwaramutse tuje kubaza ese nk'ubu ngubu bahagaritse kubera corona none bikaba byarahuriranye n'ikiruhuko cyo kubyara ubwo itegeko rivuga iki mudufashe mudusobanurire. Jean Marie nzamuha ikibazo kwa mbere byanze bikunze ariko uburenganzira bwawe buracyahari ngira ngo
niba yarakonje ari mu kazi yari mu kazi bisanzwe noneho bamwohereje mu rugo kubera akazi ke kahagaze ariko nanone yaratwite yagombaga kubona yakonje ya maternity none konje ya maternity imusanze muri lockdown ntabwo byakubuza kwa ntabwo niba ari numara y'amezi atatu ngira ngo amezi atatu yabara yakugomba kubera ko nubundi birabarwa nkaho nubundi hariya waruri mu kazi tugende riria umuntu wa nyuma. Okay, allo Bitien. Allo. Allo. Okay, na deni mufite iyi ngwi na. Oya umuntu wanyuma rero abantu bakomeje kuduhamagara reka tubashimire cyane abantu bose bakomeje kuduha no butumwa murakomeza kudereza ibitekerezo bitandukanye gusa dufata umwanzuro cyangwa se dusuza igihe icyo navuga kubijyanye no kuba hari bamwe mu bantu kugeza kuri ubu ngubu bari kwitwaza icyorezo cya COVID-19 ntibishyire ubukode hakaba ari n'abandi bantu muri make muri rusange ko kubagoye no kwishyura ubukode kubera igihe turimo cya COVID-19 dore ko imirimo ya benshi yahagaze igikwiye gukorwa rero njye numva cyakorwa nuko nk'ubuyobozi hakwiye kurebwa niba ufite umuntu ubugote ukodesha inzu yawe uwo muntu ubusanzwe akaba afite akazi katahagaze kugeza kuri uko twabonye ko bari kwitwaza COVID hari umuntu uri kujya ku kazi ugomba kumwishyuza amafaranga yawe mu gihe ataguhaye ntabwo wavuga ngo ugiye kwirwanira ntabwo bivuze ngo tujye gukora nk'uriya muyobozi wagiye kurwana cyangwa se no guhangana itabaza ubuyobozi ubasobanurire ikibazo cyawe ubabwire uti rero burya mfite umupanga wanze kunyishyura kandi nyamara buri gitondo abyuka ku kazi kandi nyamara ntansobanurira n'impamvu atishyura mugakorana mugani wawe wavuze ngo inyandiko muka mwana akorana n'iyo nyandiko mukumvikana akubwira ati rero burya nubwo ndi kujya ku kazi sindahembwa ariko tariki nini nginza banamaze kubona amafaranga nzayaguha ariko ukicara uzi ko ufite inyandiko igihe umuntu azabasha kukwishyurira ikindi kandi abantu batari kujya mu kazi ndumva bakoroherezwa ndumva habaho kumvikana hagati y'abapangayi batari kujya ku kazi bari kwirirwa mu rugo umunsi ku munsi akazi kabo kafunze ariko nanone bitavuze ngo mu gihe wowe ufite amafaranga koresha ubunyangamugayo nawe ushobora kuba utari kujya ku kazi ratifa ariko ufite amafaranga yego warasevinze cyangwa se ufite ukorana ku kazi ka leta bazajya bazaguhemba wowe ukora n'abatari kujya mu kazi ka leta ariko bazahembwa kuko bari gukorera mu rugo wikitwaza rero kuko uri gukora akazi mu rugo ngo uyo kuba wabwira umuntu ati ngiye rero n'amafaranga yo gukode mfite urumva uri muratuma hari umuryango uri gushegeshwa kubera kutabashe kuba kwishyura amafaranga kandi nyamara umufuka wawe arimo amafaranga arimo ikindi kandi wa muryango ntushobora kujya kwaka ubufasha kuko icyiciro arimo n'uburyo babona statiyo imeze ntabwo ari mu bafashwa hakwiye rero kubaho ubufatanye bw'abaturage n'ubuyobozi kugira ngo habashe kubaho iki kibazo cyakemuka hakirindwa kuba umuturage yakifatira icyemezo nk'ibyo twavuze byajya bigaragara byo kuba byahungabanya umutekano ahubwo ubuyobozi bugafasha abaturage kumvikana niba utajya mu kazi rwose ukaba wabasha kuba wakihanganirwa ariko umuntu ujya mu kazi umuntu ufite ayo mafaranga yabona nayo wabafasha wayatanga wajya bavuga ngo umuntu yanze kunyishyura ubukode ugasanga karanze inyama umuntu wanjye inyama ushobora kuba njye ndi mu kazi sibyo aba nakoherereza ibihumbi 3 ratifa akavuga ati nyamara nkumbuye inyama akagura n'iyo robo cyangwa n'iyo rusa ibihumbi 3 rero ntabwo azabikwishyura amafaranga y'ubukode cyangwa se ni ukuvuga ngo habeho ubwumvikane ariko nanone inzego z'ubuyobozi zibigiremo uruhare okay ngira ngo rero urakoze kuri uwo mwanzuro wawe ni byiza koko bakwiye kumvikana bakorezanya ufite kuba utatanga inkunga mu buryo bw'amafaranga ariko ukaba wamusonera nk'uko kwezi kumwe cyangwa se amezi abiri nawe ukaba wamufasha kuko amwe nuko ari mu rugo ntacyo kurya afite ibyo rero tuzabigarukaho urugo umwanga asohoka ariko atanariye umwanga asohoka ariko byibuze adafite n'ahantu none se ubundi iyo umuntu agiye gukodesha inzu ratifa agiye mu yindi asabwa kwishyura byibuze amezi abiri yaba yananiwe kukwishyura ukwezi kumwe azajya kubona yishyura ayandi amezi abiri amasaha yadutwaye rero reka ngushimire cyane ratifa twabanye muri iki kiganiro dushimire n'abantu twabanye bakiri kuduhamagara abaduhaye ubutumwa batweretse ko turi kumwe n'abadukurikiye mwishishekeye reka tubashimire cyane tuzasubira ku munsi w'ejo mu kiganiro BTN Morning Live cyo kirakomeje tujye kwakira Jean Marie ndetse n'uturutse muri Libo batuganirize byinshi bitandukanye yego Jean Didi mwita amazina yose kuko adaheruka ndamuhamagara n'ayandi yose reka rero dusubikire ahangaha igice cya mbere gahunda yindi ni ku munsi w'ejo ari wowe uragaruka nanjye ndagaruka mu bindi biganiro bitandukanye cyaba cyaho.